twese uko twaraho inkuru yari iri kutunyura mu bice byose by'umubiri. Nabonaga agahinda ku maso y'abaraho, ab'imitima mike bari bari gushoka amarira ku matama yabo. Uko niko n'imitima yabo yari imeze. Inkuru yifatwa ku ngufu rya Munyana yari iri gutigisa imitima yacu, ivanamo amaraso ikuzuzamo agahinda. Njye Ruzirampuhwe nari nacitse intege, sinari ngishoboye kugira icyo nandika kuko intoki zari ziri gutitira. Nahisemo gutega amatwi naho ibyo kwandika byari byantwaye agahinda, mu gihe mukecuru Munyana we yari afite umutima ukomeye. Nubwo bavuga ko ntawe ubara inkuru ye, Munyana ntiyacitse intege, yakomeje kudusangiza iby'ubuzima bwe, isomo rirerire kandi rikomeye ry'ubuzima. Nta n'umwe muri twe wari ufite imbaraga zo kumuhagurutsa. Munyana atarangije nubwo gukomeza kwicara tugatega amatwi kwa rukuzuza intimba imitima yacu, ariko amatsiko yo ntiyari kuturekura ngo tuvaho. Narindi kwibaza ko Munyana yari afite ubumuga bwo kutabona, ni gute urukundo rwaje gutuma abona akamenya gutandukanya amabara, akabika amashusho n'amajwi mu bwonko. Ndi kwibaza ibibazo nk'ibyo Munyana yakomeje kumara amatsiko agira ati, mu buribwe nk'ubwo aho ubuzima nta kindi gisobanura buba bufite uretse umubabaro, ubwonko buri guhatiriza umutima gukomeza kubaho, amateka ataguhishurira ko ejo hazaza habibaho ibikomere byo ku mutima biri kukugeza ku buribwe bwa nyuma bw'ubuzima bwawe. Nta jambo na rimwe riba ryakugarurira icyizere. Amaso yawe ntabwo ababona urumuri aba yuzuye umwijima, amatwi ntaba cyumva amajwi y'inshuti ngo aguhumurize. Urukundo nakundaga ntwari rwari rugeze ku iherezo, kuko buri gitsina gabo cyose nari nacyanze, numvaga mfite isoni zo kuba narabyawe n'umugabo. Icyubahiro cyose naherezaga igitsina gabo cyari kirangiriye aho. Uwari kungira umwamikazi muri ako kanya nari guca iteka, nkaca abagabo bose mu gihugu kubera ubunyamaswa nari maze gukorerwa. Akazuba kari kari kurenga nanjye ndi gutitira umubiri wose nk'umuntu urwaye, kandi urebye numvaga kuba ikiremwa muntu nta kintu bimaze. Navumye umunsi navutseho, nibaza impamvu ibihe bitasimbutse umunsi navuzeho. Ubuzima bwanjye ntibubeho ngo nzabe marwarwa wo guhura n'ibimbabaza gusa. Iyo nza kujya inama n'umubyeyi wanjye ndetse nkajya inama n'ibihe, ntabwo nari kwemera kuvuka ngo mbeho ngo mve numva abantu n'ubugome bwabo. Sinari kumva aho umubyeyi yanga umwana yibyariye cyangwa aho abavandimwe bica abo bavukana. Sinari kumva umuvumo nahawe na mama ukaba unkurikirana. Sinari kuba ndagisaba urupfu rw'inginga kuntwara narwo rukanyanga, wenda iyo ntavuka abanyuze mu byago bose kubera njyewe ntabwo bari kubinyuramo. Ubu baba bafite indi nzira y'ubuzima baciyemo, bakaba bishimye banezerewe. Umunsi navutse huvumwe kuko nibwo ishyano ryatangiye mu buzima bwanjye ndetse n'abanjye. Ninde wari gusubiza ibihe inyuma ngo iyi minsi nyikarage nyerekeza aho nshaka? Ibyago byanjye mbihinduremo amahirwe, ishavu ryanjye ndihinduremo ibyishimo. Nuko ibyanzaniye amaganya mbikure mu nzira, nanjye nseke nishime ndeke guhorana amaganya ku mutima wanjye. Ibyo byari ibyifuzo, nzi neza ko bitaba impamo. Ubukonje bwari ku mubiri wanjye ndetse no mu mubiri wanjye. Abasore bari bari gucukura icyobo kirekire, nabo bari bari kurangiza gukora iby'umuyobozi wabo bategetse. Nanjye sinari nanyuzwe n'amatsiko yo kumenya aho abana baherereye. Nari nkiyafite, nuko ndababaza nti, abana bari hehe? Kuki mutari kubanyereka? Umuyobozi arambwira ati, nitumara gukora icya gatatu abana urumva amajwi yabo bagusezera, kandi ndarinda isezerano ryanjye nk'uko nabikubwiye. N'amatsiko menshi ijwi rituje cyane kandi ribabaye, naravuze nti, none se murantegeka iki? Umuyobozi yabanje gukebuka abaza abasore be niba barangije gucukura icyobo, nabo bamusubiza ko barangije. Nuko arambwira ati, ntabwo byari ngombwa gusa wihangane, kuko ntabwo bakwemerera kuguma uri muzima ukajya kurega abahungu banjye ko bafashe kurwuya ku ngufu. Ugomba gupfa. Nubwo numvaga nifuza gupfa ariko narabitinyaga. Naramwinginze ndarahira ndirenga nti, ntabwo nzabivuga.
ndahiriye kubisekuru byanjye n'Imana y'i Rwanda ibyumve ndeka ngome ndi mu buzima. Umuyobozi wabo basore yaramwenyuye ahita avati mu kanya kashize ni we wari uri gusaba gupfa ndetse wemeye ko ubuzima bwawe ubugurano bwa bariya bana ese aka kanya urabyibagiwe. Numvishe ari mukuru ariko nari nkeneye kubaho ndamubaza nti ese ibyo mu nkoreye ntago bibahagije. Aransubiza ati nushiramo umwuka nibwo biraba bihagije kuko nubundi gihano cyahawe umuryango wanyu ni urupfu urabizi ko muri abagambanyi. Namenye ko birangiye nuko ndamwinginga ngo byibora nzanira abana numva amajwi yabo. Yambwiye ko bagiye kubanza kumpamba ndi muzima ubundi bakanzanira abana nkumva amajwi yabo nuko bakagenda. Aranyihanangiriza ambwira akomeje ati kandi uribeshye ubwire bariya bana ibyo bari abasore bagukoreye ndava hano ari uko nkwishe gusa n'utabikora ndaguha amahirwe yo gusigara uri muzima ukazicwa n'ibindi bitari njye. Abasore baraje baranterura uburibwe ntabwo bwari bwagiye nuko bandambika mu cyobo nkakabakaba ngo numve niba ndamenya aho ndi ariko amaboko ntarenge imbibi z'icyo cyobo. Bankizeho itaka bari kwikiza umubiri wose basigaza umutwe wonyine ku buryo no kwinyagambura bitari kunshobokera. Ntarindi jambo nari nshaka kuvuga nari nemeye kwakira urupfu rwanjye. Umuyobozi w'abo basore yatumye abo basore kujya kuzana abana nuko barabazana nsaba uwo musore kumpakanya nkabavugisha bakabona kubatwara. Sinari nzi icyo nababwira ariko kubaganiriza niyo ryaba ijambo rimwe ryari kuba rihagije ku mutima wanjye. Gakuru na mwene nyina banyegereye bari kurira ntabwo bari bari kwiyumvisha ukuntu bansiga ahantu nkaho. Uko imitima yabo yateraga bari bashaka kuntabara nubwo nta bushobozi bari bafite. Baranyegereye bamfata ku mutwe numva nanjye nabahobera. Gakuru ari kurira cyane ati reka tukuvane hano. Nuko batangira gukoresha intoki zabo ngo bankureho itaka ndababwira nti mwikwirushye uyu ni wo munsi wa nyuma w'imiruho yanjye. Nimundeke mwebwe mukomeze urugendo ntimuzigere murekurana cyangwa ngo mutanye ibiganza byanyu. Muzagendere kuri abahungu, abasore, abagabo ndetse n'abasaza kuko ari inyamaswa. Gakuru uzite kuri murumuna wawe dore ni wo muryango usigaranye. Uzamubire inshuti umubere umuvandimwe. Gakuru ntiyarari kubyumva ntabwo yarari kwakira ko nitanze ngo bo bakomeze urugendo. Narakomeje ndamubwira nti ibibazo byose uzahura nabyo ujye wibuka ko ibisekuru byacu biba bituri hafi kandi n'Imana y'i Rwanda nayo ibiri mu ruhande rwacu. Ntuzigere na rimwe utakaza icyizere habe na gato. Gakuru yarababaye cyane ati n'ibisekuru n'Imana bitagukura hano hantu nta kintu bishoboye nta nubwo mbikeneye mu buzima bwanjye. Mwene nyina we yarari kurira ari kunkorakora mu mutwe cyane nanjye nkumva namuhobera nkamukomeza. Gakuru yarambwiye ati unsuhurize mama umubwire ngo ndamutashya cyane. Nuko nanjye ndamusubiza nti ndamusuhuza ariko nawe uzite kuri mwene nyoko uzamurinda iyi si n'abayituye kandi mumbabarire kuba tudakomezanyije iby'uru rugendo. Mbifurije amahirwe masa no guhirwa mu minsi yanyu izaza ndabakunda cyane. Abana babuze icyo barenzaho bahoberana umutwe wanjye amarira ari menshi kuri twese nuko tukiri muri ayo. Abasore baragarutse bate mwatwana mwe nimuze tugende mureke iyo mpumyi kuko yabitangiye. Gakuru yarabyanze arasakuza cyane ati nimundeke ntabwo nasiga Munyana mwakiriya cyobo. Yagiye asakuza gutyo bari kumukurubana nta ntege zo guhangana nabo yari afite nubwo umutima wabishakaga. Guhura n'inshuti biroroha munyurana mu bihe byinshi haba ibigoye n'ibyoroheje. Inshuti mufatana akaboko buryo ibyago bya mbere ni uguhuza ibibazo n'inshuti zawe. Gutandukana bibaza nta n'umwe wabiteguye kandi biza byihuta aho ugiye gusigara mu isi uri wenyine ubutazongera kugira uwuganyira kuko umunyamabanga wawe aba ari kugusezeraho.
nibwo utangira kwicuza ibibi wakoreye inshuti yawe, umutima ukaguhatiriza gusaba imbabazi bidashoboka uretse kubwira ubwonko bukabyakira, ubundi ugakomeza ubuzima uri wenyine. Urugendo rwanjye n'inshuti zanjye rwari rurangiriye aho, imigambi twari twariyemeje gukora nayo ibaye inzozi zitazigera zisohora. Abana bararenze bagenda basakuza ko batansiga njyenyine, ariko yarayubusa niko byagombaga kugenda. Nagumye aho muri icyo cyobo nta kintu nakora ngo nikuremo. Ubuzima buziritse buba burutwa n'ubuzima bw'agasimba gato kadafite intege. Kubaho ni uguhumeka bijyana no kunyeganyega mu cyobo nk'icyo nari ndi guhumeka, gusa ntegereje icyo umunsi mpishije. Icyizere cyari ntacyo nubwo nari ndi guhumeka isaha n'isaha. Inyamaswa y'inkazi yashoboraga kuza igatwara umutwe wanjye, ubundi nkasigarana igihimba. Ishyamba riba ribitse byinshi cyane, cyane cyane inyamaswa z'inkazi zihora zishaka umuhigo buri guhumeka kose. Buri gihumeka cyose kirasonza nta wakiveba. Igihe kivumbuye icyo kurya, kuko itegeko ry'abatuye isi ni ugushaka icyo urya cyangwa umwanzi wa twese witwa inzara akakwica. Ibyo byose narabitekerezaga ubwoba bukanyica. Sinari ndi kwifuza ko izuba rirenga ngo inyamaswa zive mu ndiri yazo, ariko igihe ntabwo kijya gihagarara, inyoni zatangiye kuririmba zinsezera, nkazikiriza nzisaba kuhaguma. Zikaririmba zimbwira ko zinaniwe, amasaha yayo ageze ngo zijye kuruhuka. Narazinginze ngo zireke kunsiga, kuko ubwoba bwo gusigarana n'injereri bwari bwinshi. Inyoni zaransezeye zirigendera, umwijima utangira gusatira ubutaka uzuherekejwe n'amajwi y'injereri. Ubwoba nabwo butangira kuzura umutima wanjye, impumuro y'urupfu ntangira kuyihumurirwa. Inyamaswa zitangira guhamagarana, amasaha yo guhiga yarageze. Izindi zitangira guhunga zihereza inyamaswa z'inkazi umwanya. Umwuka wari utangiye kunshirana, ntangira gusakuza ngo niba hari umuntu uri hafi wenda yaza gutabara. Nahamagaye ngira nti ninde uri hafi ngo azantabare, ninde uri hafi azantabare. Narasakuje bigera aho ijwi rirashira, nanjye sinongera kwiyumva nari maze gusarara. Nta muntu n'umwe wigeze wumva gutabaza kwanjye. Mu kanya nk'ako guhumbya natangiye kumva imirindi zinyegera, impumeko y'iyo mirindi yari y'ibirura. Umutima watangiye gutera usiganwa no guhumeka, ntangira kwibaza uko ndabigenza ndashoberwa. Nubwo nari ndi mu mwijima, nari nzi neza ko inyamaswa zikora amanywa n'ijoro, ndetse n'izitabona zikoresha amazuru yazo ziri kureha zirehareha. Kwirwanaho ntabwo byari biri gushoboka, ahubwo nakomeje kuvuza induru ngo wenda niba hari umuhigi uri hafi yaza kuntabara ibirura. Ibirura byaranyegereye, numva neza imitima yabyo iri guterera mu matwi yanjye. Nabizikiye nk'aho ndi ku zuba rya nyakanga. Ibirura bitangira kundigatisha indimi zabyo, nanjye ndiyakira kuko byose byari birangiye. Numvise ijwi rivugira ko ririhamagara izina ryanjye. Kubera ubwoba nagize ngo ndikorota, nashaka kubumbura umunwa ngo nsubize bikanga, ahubwo iminwa igatitira ari nakuhamagara akomeza guhamagara agira ati, Munyana uri hehe? Nubwo nari nzi kumva ijwi ry'ubutarabazi riri kunyegera, icyizere cyo kubaho ntacyo nari mfite, kuko ijwi nk'iryo ntabwo ryari guhangara inyamaswa zashonje. Ijwi rihamagara ryakomeje kunyegera, numvise ijwi rigeze hafi ndibwira nti, reka muburire areke kwegera ahangaha twembi tutahapfira. Nishatsemo akanyabugabo indimi z'ibirura zindi mu musatsi, ubwoba bwivanze n'agahinda ndaterura ndasakuza nti, yewe muntu uje kuntabara, ubu nkikijwe n'ibirura ntazi umubare. Subirayo, subirayo twembi tudahinduka ifunguro ry'ibirura iri joro. Nuko numva ijwi rya nyiramubande rinsubiramo ijwi ryanjye. Uwo muntu aransubiza ati, humura ndi hafi kukugeraho, ntabwo nasubira inyuma ntagutabaye. Ndongera ndamubaza mubwira nti, wirengera ubuzima bwanjye ngo wirengagize ubwawe, subirayo ndeke nipfire ndagusabye.
Sinari nzi ryo ryo uwo ndi kubwira gusa nari nshaka ko hagira umuntu n'umwe mena maraso ye kubera njyewe. Nari mbizi neza ko ndi ikirumba unyegereye wese atabasha kubaho. Nuba yabaho ababaye kubera umuruho aba yarakuye mu mubano wanjye nawe. Niyo mpamvu natinyaga guhura n'abantu bashyashya ngo batazaba inzira karengane z'umuvumo bagendaho. Ibirura byarabiye amajwi yabyo ateye ubwoba. Umubiri wanjye wahinze umushyitsi umutima wenda kumena igituza. Numva noneho birarangiye nuko numva rya jwi rigira riti hinga ihangane nahageze. Ntacyo nari mfite cyo kuvuga niba ari inzozi cyangwa ari ukuri byose nabihariye ibisekuru ngo abe ari byo biyobora ibyari bigiye kumbaho. Nyuma y'iryo jwi rikanganye kurusha ijwi ry'inkuba numvishe imirindi y'ibirura iri kunsi igisanga aho umutabazi wanjye yari ari kuvugira. Nkiri muri ayo numva ijwi rya gakuru riri kunyegera rigira riti humura Munyana, ntabwo twagutererana, ni njye wazanye na marume ngo tugutabare. Byose nabyitaga inzozi kuko n'injerere zari ziri gusakuriza mu matwi yanjye. Gakuru yatangiye gukoresha intoki akura itaka mu cyobo arikira ku ruhande. Intoki zari ntoya ku buryo zari zitari kubasha kunkuraho itaka mu gihe gitoya. Uwo nyirarume wa gakuru nawe yarahanganye n'ibirura. Sinamenye intwaro yari yitwaje ariko yari umurwanyi mwiza. Gakuru nawe yakomeje kunkuraho itaka ashishikaye cyane. Nyuma y'akanya nyirarume araza aratwegera bafatanya kunkuraho itaka. Bombi batungurwa no kubona nambaye udushwangi nubwo bitari byoroshye. Gusa nagombaga kubyihanganira kuba ubwambure bwanjye buri ku karubanda. Ibyo byararangiye bankura mu cyobo nta cyenda kari kantwikiriye. Imbeho yari nyinshi muri iryo shyamba. Gakuru na nyirarume baramfashe baranjyana njye ndi gutitira. Twageze ku kazu gato abari ko twinjiramo bashaka utwenda barantwikira. Nuko gakuru na nyirarume bakoresha urushinge bandodera ikanzu ntamenye uko isa. Ariko narayikunze kuko niyo kanzu nambitswe nkonje nkayambikwa n'inshuti yanjye. Bacanye umuriro ngo twikize imbeho. Amagambo yacu yari yashize ivuga bombi bari bafite isoni z'ibyo amaso yabo yabonye. Ariko njye nari mfite ishimwe ryinshi ku mutima wanjye. Nariruhukije n'ijwi rituje ryujuye umubabaro n'ibyishimo nti mwakoze kundokora biriya birura. Nari nzi ko ibyanjye n'ubuzima birangiriye hariya. Nari nihebye nibwira ko Imana n'ibisekuru byantereranye. Nari ndi kumva umutima wanjye ukonje. Nari ndi kubona umwijima nta gacukuru muri kandi hafi. Indimi z'ibirura arizo zasimbuye ibiganza by'abantu. Mwakoze cyane kunkora mu menyo nk'ayo ngayo. Sinzi uko nabashimira ariko Imana izabahembe. Nari ndi kuzenga amarira mu maso numva mfite ikiniga. Nari nshaka kwitegereza iyo nshuti yanjye ndetse nkareba na nyirarume wa gakuru. Nkabika amasura yabo ndetse n'amajwi yabo ku mutima wanjye. Gakuru yahagurutse aho yari yicaye araza arampobera. Nuko nyirarume arambwira ati nanjye nta cyizere nari mfite cy'uko nzongera kukubona ndetse nkabona abana ba mushiki wanjye. Nari nzi ko bapfiriye mu rugamba. Ntabwo wakumva uko nabaye igihe nabakubitaga amaso. Nuko mbabajije uko byagenze bambwira ko ari wowe Munyana wabatabaye. Gakuru yambajije ansaba ko tugomba kuza kugutabara. Twaje nta cyizere cy'uko turasanga ukiri muzima. Ariko ibisekuru byacu tubishimire kuva ukiri muzima. Ijwi ry'uwo mugabo ryari riri kuvugira ku mutima wanjye rikanyura amatwi yanjye. Narahagurutse ngenda ndi gukabakaba nuko ndamwegera. Nta kindi nari nshoboye uretse kumuhobera. Naramuhobeye ndamukomeza. Amarira y'ibyishimo nari ndi kurira yatoheje umugongo we. Amarira nk'ayo yari ari guca umukuku ku mutima wanjye ariko nari nishimye cyane. Namaze kumuhobera ndongera nti wakoze kuko ubumba ndamateka. Imana izaguhereza imigisha. Nta gatege nari mfite kuko uwo munsi wari wabaye muremure. Nari ndi kumva nshaka kuruhuka ariko umutima ugaterana ubwoba. Kuko nisinzira ndabyuka nkasanga nari ndi mu nzozi. Narateruye nti ese mwene nyoko ameze neza?
Gakuru yansubije atuje agira ati yego nasize bari kumuvura kandi yambwiye ngo ninsanga ukiri muzima nkubwire ko agukunda kandi agushimira cyane kuba waradukuye mu muriro. Naramwenyuye nuko byo gutebya ndamubaza nti yakubwiye ikintu usanga ntari muzima. Gakuru yikije imitima arambwira ati yambwiye ngo ninsanga utakiri muzima ngo nze kurira ndire amarira yanjye ndetse naye nuko nsaba ibisekuru by'abaryama bikurinde ndetse bikwakire. Gakuru yakundaga kunyicara iruhande impumuro ye nari maze kuyimenyera. Arangije kuvuga gutyo yageze iruhande rwanjye amfashe mu kiganza cy'iburyo. Nyirarume yari ari kutwitegereza nuko barateruye ati wagira ngo mwembi muravukana mukundana nk'abavandimwe ndetse murasa. Njye na Gakuru twaramwenyuye ngiye kugira icyo mubaza barantanze arampamagara ati Munyana. Nuko ndamwikiriza nti karame. Nyirarume wa Gakuru yarakomeje atuseka neza sinzi impamvu abantu baba bashaka kukubabaza. Nabaye nk'utungwe kuko yarabaye umusore wa gatatu mbwiye ko nseka neza. Kubyumva byari bishimishije ariko nkagira agahinda kuko utabasaba kwire ngo ndebe iyo nseko yanjye yahogoje abasore. Nabuze icyo ndenzaho nuko ndamushimira nkomeza ikibazo nari ngiye kumubaza nti ese Gakuru asa gute. Kuko nari numvisha avuga ko njye na Gakuru dusa. Nari ndi kumva mfite amatsiko yo kumenya ko iyo nshuti yangiza. Ndi kwibaza n'ukuntu nasa na Gakuru kandi wareba. Nyirarume wa Gakuru yaransubije ati Gakuru ni umukobwa mwiza w'imibiri yombi ariko inzobe niyo yiganje cyane kurusha igikara. Ikindi nawe aseka neza. Nahise muca mu ijambo ndamubwira nti nakura bizahinduka. Nyirarume yarabisetse arambwira atazakora ari kuba mwiza cyane azamera nkawe. Nta muntu utishimira kumva amagambo meza. Nanjye nuko nari meze muri ako kanya amagambo nkawe yarari kunyibagiza uburibwe bwose nari mfite ku mutima wanjye. Nyirarume wa Gakuru yarananiwe kuko yarari mu basore bashyigikiye kanyandekwe. Yaratubwiye ko akeneye kuruhuka nuko aradusezera ajya guhuza umusaya n'agasambi. Nuko amaze kugenda njye na Gakuru twasigayeho ngaho turi ko tumuriro. Gakuru aranyitegereza ati ko mbona ubabaye wababajwe n'iki? Bari abahungu bagutwaye iki? Sinari nzi icyo kumubwira kuko yari akiri umwana muto uretse n'ibyo kandi gucecekana iryo sezerano nari nagiranye n'abo basore kugira ngo barekure inshuti zanjye. Namukoze mu mutwe nitsa imitima intimba nari mfite ntabwo yari yo kwikoreza umwana nk'uwo. Naramujijishije ndamubwira nti reka tujyane tureke gusakuriza nyokorome. Gakuru yamfasha aranyobora njye nawe tujya kuryama. Mu gicuku cya kare nyirarume wa Gakuru yaje kutubyutsa kuko we yagombaga kwambarira urugamba rwo kugumisha akanyandekwe ku ntebe yo kuyobora abaryama. Nakangukiye hejuru umutima wenda kunkuka ariko mpumurizwa no kumva kuri rya jwi rya nyirarume wa Gakuru. Nyirarume wa Gakuru yahise atubwira ati ngomba kugenda kandi Gakuru sindamusiga ngomba kumurinda. Ntacyo byari bintwaye kuko ibyo bari bakoze byari bihagije. Nari ngiye kubashimira ndi kubasezera nuko Gakuru aravuga ati ntabwo turasiga Munyana ari wenyine. Nyirarume yarabyanze aramubwira ati namutabaye kubera wowe ariko ni umwanzi wacu. Hagize umenya ko ibyo nabikoze bampanisha kunyica rero tugende mbere y'uko izuba rirasa. Nyirarume wa Gakuru yarari mukuri nafashe akaboko ka Gakuru ndamubwira nti ubaha nyokorome mugende ibyo mwakoze birahagije kandi ndabashimiye cyane. Gakuru yanze kubyumva yanga kunsiga njyenyine. Tukiri muri ibyo twumva urugo twari turimo rwagoswe. Ijwi ryirangira rivugira hanze riti nimusohoke turebe abo muri bo. Nyirarume wa Gakuru yagize ubwoba kuko yari indwanyi. Niba bari abanzi be bari kumwica kandi niba ari abo mu ruhande rwe nabo bari kumwica kandi yari yantabaye kandi mama ari umugambanyi. Imitima yacu yatashywe n'ubwoba nibaza impamvu nta muntu mfasha ngo bimugwe amahoro.
nuko nyirarume wagakora buzuka bigenza afata umwanzuro wo kuntanga akaba ari ngiye bafata ubundi we nagakuru bagatoroka bakavaho ngaho. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihishe inyuma ya byose ni inkunga buduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.